Ngaho nguko tubonye kubaha ikaze kuri iki ikinyamakuru, aho tugiye kureba amakuru abyutse aramukwamo avuga muri iki gitondo ndetse no muri uru rukerera, ndetse ni byinshi cyane tugiye kuba twaramburira hamwe, ndetse ni byinshi biri kuvugwa hagati ya Rayon, muri Rayon Sport ndetse no muri APR FC, aho umutoza wa Rayon Sport afite amagambo yagiye atangaza ndetse mbere y'umukino, ndetse n'umutoza wa APR aho yagiye atangaza amagambo agiye atandukanye. Ese ni amagambo, ni amakuru menshi tubafitiye tugiye kuba twaramburira hamwe. Icyo twababwira cyo ni ukubaha ikaze kuri no kugira ngo mubashe kuba mwabyumviramo, cyangwa se tubashe kuba twayaramburira hamwe yose yose, dore ko twayabazaniye uko yakabaye. N'ahandi ushobora kuva amakuru meza ndetse n'amakuru agezweho ari updated, ndetse n'andi makuru ayo ari yo yose sibye hano kuri iyi channel. Kanda subscribe. Ngewe wumva ni Jariza Info, ndaje tuyarambura. Igihari ni iki rero? Ni uko amakuru ahari ari gukomeza kuvuga mbere y'uko derby iba, cyangwa se mbere y'uyu mukino, mbere y'uko uza kuba. Amakuru arimo kuvuga ni uko ari umutoza wa Rayon Sport, aho yaje kuba yaganizwa n'igitangazamakuru, ndetse ayo makuru wayasoma ku gihe kabisa, aho umutoza yavuze yuko bameze neza, biteguye uko bari kose, byanze bikunde ngo abakinnyi bamaze kumenyerana, ndetse haba abashasha bamaze kumenyerana n'abasanzwe, ndetse ngo biteguye gutsinda uyu mukino, ngo biteguye kubabaza APR, ako bazi ko ngo ari ikipe nini, ari ikipe nkuru, ariko ngo ibyo ntibyakuraho ko ari ikipe baza kuba bahagarika ndetse bagakubita, cyangwa se bakayitsinda, bakayikuraho amanota 3. Ndetse ni amakuru ari kugenda avugwa cyane, ndetse ni amakuru arimo kugenda ahwihwikaswa cyane, yuko bavuga yuko uyu mukino usobanuye byinshi kuri Rayon Sport, ndetse bashobora no kuvuga yuko uyu mutoza aramutse adatsinze uyu mukino yaba agaragaje urwego rwe, cyangwa se byaba ari ibintu bikomeye cyane. Ndetse ni amakuru menshi ari kugenda avugwa kuri uyu mukino, ndetse naho umutoza n'umutoza ndabonye wa APR, aho yaje gukora interview avuga yuko bize kuri Rayon Sport bikomeye cyane, ndetse haba ku mpande ndetse n'ubusatirizi, ndetse bavuze yuko baje gukaza cyane mu mpande ndetse no mu busatirizi cyane, kuko ariho barabasha kubatsindira. Ndetse ikindi kintu Rayon Sport cyangwa se APR yaje kuvuga kuri Rayon Sport ni ukuvuga ngo yavuze kuri aba bakinnyi bashasha. Icyo umutoza wa Rayon Sport yaje kutangaza rero kuri abakinnyi bashasha, yavuze ko ari ikipe nziza, bazi ko ari ikipe yaje kongeramo abakinnyi batandatu bose, ariko yavuze ko ibyo nta kabuza, ndetse iyo ariyo cyangwa se abo bakinnyi wongeyemo, ibyo bitatuma abo bahagarika. Ndetse yakomoje no ku bakinnyi be, avuga yuko yaje kubaganiriza yuko nubwo batsinze umukino wa mbere bakaguhura, aho Rayon Sport yabashije gutsindwa na APR ibitego 3-0, ndetse bavuze ko iyo ngiyo atari yo turufu, ndetse ngo bakwiye no guhatana uyu munsi. Uko muri kubibona mu myitozo Rayon Sport iri gukora, yakoze imyitozo ejo bundi, imyitozo ya nyuma murabizi, ndetse bafatiyemo n'ab'ingamba, bavuga ko ikipe ya APR bakwiye kwifata ku gakanu ndetse bakayihondagura. Ndetse nyuma y'umukino umukinnyi bita Olivier yaje kwemererwa amadolari 300 y'agahimbazwamusyi, aho na Lorenzo ukora muri SKFM yaje kuvuga yuko azashyiraho amadolari 100, bikaba ariho n'undi wamwemereye amadolari 200 kugira ngo byuzure 300. Ndetse ese uyu mukinnyi we araza kuba yakora clean sheet muri iyi match, cyangwa se biraza kurangira kwa kundi? Gusa umukino ni umukino, dutegereje ku firimbi ya nyuma, ndetse ni ibintu byinshi turaza kurebera hamwe, ndetse no muri aya makuru, ndetse aho turaza gukubitira aho kuri stade biraza kuba byifashe, imiteguro imeze gute, ese bimeze bite? Icyo musabwa gusa ni ugukanda subscribe. Umutoza wa Rayon Sport ati ndetse abakinnyi ubwo bamaze kumenyerana ni byiza cyane, ndetse aza no gukomoza ku mukinnyi umwataka Azizi Dawo, ndetse yaje kuvuga ko ari we mukinnyi umaze kumenyerana n'abandi neza cyane kandi ari we yitezeho umusaruro. Ndetse tuza gukomoza no kuri Fonganye ati ese ni iki kiri kuri Fonganye cyangwa se kiri kuri uriya mwataka udasanzwe? Nta kintu yaje gukomozaho, ariko abandi intasi zo hirya no hino zacu zivuga ko burya ari amayere yo kugira ngo APR itamenya ko barakinisha uyu musore cyangwa se uyu mugabo, kugira ngo baze kumwitegura. Ese ni amakuru menshi ari kugenda avugwa kuri uyu mukino ahwihwikana cyane, ndetse turi kugerageza gucukumbura hirya no hino gusa. Ariko umuntu bita Funganye, murazi ko hari amakuru yabanje gusohoka avuga yuko ashobora kuba yakinyiye APR. Abandi bati se ni iki APR yaba yaciye kuri uyu musore? Ese ni iki yaba yakurikiye kuri uyu musore? Abandi bati yaba yayisinyiye koko. Ariko murazi ko Funganye umukinnyi wa Rayon Sport, ndetse kugeza amagingo aya ngaya utarasesa amasezerano cyangwa se utaragenda ngo wenda bigaragare. Gusa murazi ko mu myitozo Rayon Sport yakoze ejo bundi, yakoze imyitozo wenyine ku giti cye, aho yagaragaye azenguruka ku kibuga. Ndetse ariko bamwe ntibatinya kuvuga ko ari amayere, bamwe bajya bavuga ko ari amayere y'ibisambo, ahubwo ari amayere yo kugira ngo bagaragaze ko Funganye atarakina uyu mukino wa derby cyangwa se Derby Colline, kugira ngo bataza kuba bamwitegura kandi ari we mwataka bagenderaho. Gusa uyu mukinnyi Aziz nawe ngo niwe mukinnyi mwiza muri Rayon Sport barimo kugenderaho. Umutoza Bruno arimo kuvuga ati rwose uyu niwe mukinnyi wanjye, uyu niwe mukinnyi nzagenderaho ibihe byose. Ndetse naho yaje kuvuga yuko Afunganye adahari, Aziz Dawo yakora buri kimwe cyose kugira ngo babashe kubona intsinzi. Ndetse ni amakuru arimo kugenda avugwa cyane, amakuru arimo kugenda acicikana ku ruhande rwa APR. Ndetse umutoza aho yaje kuvuga yuko Rayon Sport ku itsinda ari ibintu byoroshye, Rayon Sport bayize neza guhera inyuma ndetse kugera hagati muri attaque yose bayikozeho neza, ngo bayize. Ndetse ni amakuru arimo kugenda avugwa cyane hirya no hino, ndetse ni amakuru dukomeza kugenda tucukumbura aho Funganye dufite amakuru y'uko ashobora gukina uyu mukino, ariko ni amakuru ataba updated, turimo gucukumbura neza. Gusa mu yandi makuru asohoka mu kandi kanya gatoya ataza kubacika, kuko araba ari kuvuga kuri uyu musore Funganye, kuko amakuru dufite neza cyangwa se tutari twahagaraho neza ariko tutari twagira updated, niko Funganye uyu mukino ashobora kuba arawukina neza cyane. Ayo niyo makuru tugiye kuba tugiye gukoraho neza. Ndabashimira cyane, ngiye nitwa Desire, kandi subscribe. Ciao.